noneho ngo rero uyu munyamakuru ampaye amakuru yampaye aya makuru ambwira ngo iyi nkuru twagiye kuyikora byabaye akavuyo hano aho bita ngo niba ari mu biziriko hano Kagugu aha hafa noneho tugezeyo dusanga ni ibintu byateje akavuyo byavuye ku rwego rw'umudugudu yego bigera mu kagari biva ku rwego rw'akagari bigera no muri RIB turangije tureba uburyo twasakaza iyi nkuru birangira tutayikoze ariko yaba amafoto y'uyu mwana n'uyu mugore aho yari yamutaye mu muhanda amusunikira abantu abahisi n'abagenzi uyu mugore ari kurira yego nari nyafite yambwiraga ko yari ayafite muri telefoni ya Nokia wabyumvise ariko kubera impamvu yansobanuriye telefoni kameneka ariko ntiyampisha ko telefoni itagihari telefoni yaramenetse ku buryo utabona uko ukuramo iki amafoto ariko ngo uburyo bushobotse n'ayo mafoto yayohereza kuko yarayafotoye nk'umunyamakuru bamubwiye ibi bamubwira ko umusaruro uzava muri ibi bintu bya YouTube wabyumvise bizarangira bose bawusatuye bakawugabana ubwo abo bagabo bari mu bakozi b'Imana bihangane mbe mbaretse kubavuga sibyo ariko reka abantu mbabwire ko ari ayo makuru ngewe nagize gute numvise hanyuma bamaze kubyumvikana gutya bamutegeka yuko agomba gukorera kuri cano bamubwiye iyo batamubwiye ntiyemere kugira gute kuyikoreraho nkimara kumva ibingibi rero uko byateguye gutya nahise numva nguye mu mutego wo gufata inkuru kuri The Vibe nako ikiganiro yakoranye na Yongo yahise amamagara arambwira ati uyu munsi nakoze ikiganiro ko nari maze iminsi mugani wamaye ikiganiro ndanashimira Imana yuko atarije munyamakuru wafashe kiriya kiganiro iyo nza kwisanga nagifashe hari uburyo nari kugifata wenda n'umuryango wa reka ntangira ngusuhuza nkwifuriza amahoro y'Imana wogarutse kubana natwe habwo umugisha n'Imana kuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe imbaraga z'Imana zikugaragareho kuri wowe ugeze kuri iyi channel ubwa mbere reka nkubwire ngo ntuhabwe umugisha n'Imana nkubwira ngo ntugende udakoze subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi kuri wowe utameze neza reka tukubwire ngo komera uyu munsi turi kumwe n'umuhanuzi w'Imana reka kubwirire Imana ishobora byose ngo nikugirire neza Imana y'amahoro ishimwe kandi ihimbazwe kitwemereye kugaruka imbere y'izi kamera shimiye yuko itwemereye nuko hari abantu bagiye kutwumva kandi ikaba araduhaye uwo mugisha yaba ari ngiye nkaba naragiye umugisha wo kuvuga nkagira abo mbwira bakaba bakumva ndetse nabo bakaba bafite ubabwira iby'ukuri kandi bituruka ku mwami Imana ishimwe amen yego Ezechiel urakomeye ndashima Imana yaremye isi n'ijuru ndashimira Imana indindiye umuryango nanjye kabindinze ntago ari uko ndi mwiza kurusha abandi abari mu gituro nta bwiza nabarushaga abageze ahacecekerwa nta bikorwa biremereye nabarushaga ahubwo ni ukuboko kwiza kw'Imana kukinzigamye amen Imana iracyarindiriye muri nge imirimo myiza ikorerwa muri Kristo Yesu amen yego Imana y'amahoro iguhereza umugisha Ezechiel twatangiye dusenga yego nta kibazo kubera ko isengesho niryo ryiza rigomba kutuyobora muri byose rikayobora imitima y'ubwoko bw'Imana cyane ko ibyo tuje kuvuga hano tuje kuvuga ukuri kw'iby'Imana yatanze cyangwa kw'iby'Imana yahishuye Data wa twese uri mu ijuru turagushimiye izina ryawe nirihabwa icyubahiro tugushimiye ko ari wowe uvuga bikaba wategeka bigakomera tugushimiye ineza ndetse n'urukundo rwawe tugushimiye ko ari wowe Mana yonyine ihishura ibihishwe kugira ngo nyiringabo Imana abari bari mu rujijo bamenye kandi bahishurirwe yuko uri Imana itagira ikihishwa ndagushimiye ko unyemereye kwicara imbere y'izi kamera z'Isezerano TV ndetse na Kiranuka TV amaboko y'Imana azigejeje aho zigeze none turayishimiye bityo rero nsengeye imitima y'ubwoko bwose idukurikiye ababyeyi n'abana abasore n'abakobwa abakecuru n'abasaza
buri muntu wese ugiriwe ubuntu n'umugisha wo kudukurikira muri aka kanya ahabwa umugisha n'ukuboko kwiza kw'Imana. Uwari urwaye nakire, uwari ufite ibibazo nibikurweho. Pelasha ado ekarastida. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye yuko ari wowe wenyine ugira icyo urema warangiza ukagikomeza. Remera uyu mubyeyi unkurikiye, remera uyu mugabo unkurikiye, remera uyu mwana unkurikiye. Umuntu wese uteye agatebe akaba agiye kumva igituruka mu kanwa kanjye, agirirwa ubuntu n'imbabazi z'Uwiteka Imana ishobora byose. Ndagushimiye, ngaho bana nanjye unyigaragarize muri byose, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amen. Aha, reka uyu munsi tugaruke, ngira ngo ni umunsi w'ejo twakoranye ikiganiro. Yego. Ndumva nta minsi myinshi ishize, ni umunsi umwe cyangwa ibiri itambutse. Twakoze ikiganiro tuvuga ku mudamu wari wavuze ko yabyaranye na nyakwigendera, niyo nshuti Theogene. Uyu munsi hakaba hari andi makuru nanone yagaragaye ko uyu mudamu ari kubeshya. Njyewe yongeye kuvuga ntabwo ari ayo nje inshingiye ku biganiro byagaragaye ku Gasaro ndetse n'ahandi, ahubwo nje kuvuga nshingiye ku makuru mpamo nahawe n'umuntu uzi neza uyu mugore. Yego. Akaba nazi n'impamvu uyu mugore yaje kuri YouTube. Yego. Uko byapanzwe, uko byakozwe n'uko byaganirijwe kugira ngo yemere kuza kuri YouTube. Bityo rero twebwe dushorwa nk'abantu bagiye kuzana izo nyungu zatekerejweho mbere y'uko uyu mugore aza kuri YouTube. Yego, yego. Twe rero ntitwamenya ko tuguye muri uwo mutego, ariyo mpamvu dusaba abantu abumvise ikiganiro nge nakoze. Mu by'ukuri ndashimira Imana ko cyateye ko umwe muri abo bantu angirira icyizere agahita ampereza uko umupangu wagenze. Yego. Ibyo nibyo nze gushimira Imana. Bityo rero nkimara kubyumva nubwo yabimbikije nk'ibanga, ariko numvise atari ibintu byabibanga, kuko cyane nasanze birimo kuba uyu muryango wa Pastor Theogene wasebywa kubw'inyungu zabo ngabo bashutse uyu mudamu ngaze kuri YouTube. Yego. Yego. Hanyuma rero Imana ibishimirwe, ngiye nshimiye Imana. Ushimiye Imana. Aya makuru ngiye gutanga nanjye nayo nahawe n'umuntu uzi neza uwo mudamu. Uzi uyu mudamu wigereye kuri tere, akaba ni umunyamakuru. Reka mbanze mvuge gutya. Ni umunyamakuru wigeze kujya gufata inkuru y'uyu mudamu nanone. Yafashe umwana amusunikira cyangwa se amushyira ku wundi musore, avuga bisobanuye ko uyu mudamu nta gakino yamenyereye ko gufata umwana amusunikira kuwo yumva agize gute ashaka. Hanyuma uyu munyamakuru muri 2021 mu mezi abanza hafi aho, uyu mudamu yahuye na riske nanone yo gufata uyu mwana akamusunikira ku mugabo witwa Munezero hagati ya Munezero cyangwa Habumuremyi. Ndumva ari bwo buryo, ariko irindi zina rikitwa ryo sindizi. Baje bavuga ngo Theogene ririmo, ariko si atari ririya. Birashoboka. Noneho ngo rero uyu munyamakuru ampaye amakuru ambwira ngo iyi nkuru twagiye kuyikora byabaye akavuyo hano aho bita ngo niba ari mu biziriko hano Kagugu, aha hafi aha. Noneho tugezeyo dusanga ni ibintu byateje akavuyo, byavuye ku rwego rw'umudugudu. Yego. Bigera mu kagari, biva ku rwego rw'akagari bigera no muri RIB. Turangije tureba uburyo twasakaza iyi nkuru, birangira tutayikoze, ariko yaba amafoto y'uyu mwana n'uyu mugore aho yari yamutaye mu muhanda amusunikira abantu abahisi n'abagenzi, uyu mugore ari kurira. Yego.
nari nyafite, yambwiraga ko yari ayafite muri telefoni ya Nokia. Wabyumvise? Ariko kubera impamvu yansobanuriye telefoni ikameneka, ariko ntiyampisha ko telefoni itagihari. Telefoni yaramenetse ku buryo utabona uko ukuramo iki amafoto, ariko ngo uburyo bushobotse n'ayo mafoto yayohereza kuko yarayafotoye nk'umunyamakuru. Arangije arambwira ati rero Ezechiel, utaza kugwa muri uyu mutego, kuko uyu mutego urimo abagabo bagera muri 2. Abagabo bagera muri 2? Ni amakuru yanyihereye. N'ubwino. Arambwira ati niba hari abagabo wumvise bafashe umwanya wo kujya kureba uyu mugore bakaganira nawe, barangiza bakaza bakongera bakagaruka bakavuga yuko ari abagabo bigereye kuri teri bakamenya byose. Aba bagabo nibo bagiye baganira n'uyu mugore, bamwemeza uburyo ki muri YouTube aha kuri iyi mihanda, iyi nkuru nigera kuri iyi mihanda iri buze kumuviramo umusaruro. Mu nyumve neza, ni amakuru nahawe, urukumva nanjye ntafitiye gihamya, nayo numvise, ariko numva yaba ari ukuri shingiye, nabyo ndaza kubibabwira. Yego. Hanyuma bamaze kumwumvisha ibi, kubera ko ngo bari bafite amakuru, burya ngabasangiye ubusa bita niki ibisambo, niko baca umugani. Bari bafite amakuru ko pasiteri Inzahuke uvugwa yajyaga amufasha, afasha uyu mudamu nk'uko yafashaga abandi. Urukumva? Yego. Bisobanuye ko uyu mudamu ashobore kuba yarabaga mu Nzahuke, cyangwa se akaba yarafashijwe mu buryo bw'inzahuke ariko ataragaragarizwa inzahuke. Yego. Nibwo buryo yabimbwiye. Arambwira ati kumufasha yaramufashaga, ayo niyo makuru tuzi. Ndetse hari n'umwe mu bantu yambwiye umuzi neza, umukobwa w'inshuti ye. Arambwira ati ndaza kumubaza, muhe nimero yawe mwiganirire ibi ngibi nkubwiye. Araza kubikubwira, cyo kora ntabwo nimero iragira gute irangiraho. Yego. Ndangije ndabyumva. Arambwira ati aba bagabo rero bamubwiye ibi, bamubwira ko umusaruro uzava muri ibi bintu bya YouTube, wabyumvise, bizarangira bose bawusatuye bakawugabana. Ubwo abo bagabo bari mu bakozi b'Imana, bari mu bakozi b'Imana, bihangane mbe mbaretse kubavuga, sibyo? Ariko reka abantu mbabwire ko ari ayo makuru ngewe nagize gute numvise. Hanyuma bamaze kubyumvikana gutya, bamutegeka yuko agomba gukorera kuri cano bamubwiye. Iyo batamubwiye ntiyemere kugira gute kuyikoreraho. Nkimara kumva ibi ngibi rero uko byateguye gutya, nahise numva nguye mu mutego wo gufata inkuru nzi ngo ni ukuri kandi ari igihuha cyateguwe n'abana b'iki b'abantu. Wacyumvise n'abazima babi, n'abantu babi batifuriza ineza wenda itangazamakuru. Kuko niba itangazamakuru tuguye mu mutego wo gutangaza inkuru tutari tuzi uko imeze, urumva? Kuko icyatumye mbiha agaciro uyu mudamu ngewe nafashe umwanya wo kumuhamagara. Yego. Turaganira, kuko tuganira nkaho yumva ko ndi umuntu w'umunyakuri. Sinzi niba bamwe muri aba bagabo baramubwiye ati Ezechiel yaba igikoresho cyiza naguhamagara, kuko urabizi ko nabatse nimero, ndabaga ati mumpe nimero y'uyu mudamu nze kuza kumwivugishiriza mu by'ukuri. Ariyo mpamvu ikiganiro nakoze ejo, nakoze ikiganiro cy'amakuru natangarijwe n'umudamu. Wabyumvise? Sinakoze ikiganiro cy'umuntu cy'amakuru natoraguye hara, nayo uwo mudamu yari ampaye. Nari kode y'iminota 17 twaganiriye, ngize gute ndayifite. Hanyuma uyu mudamu nyimara kumva ibyo ngibyo, je nahise mfata umwanya ndamuhamagara. Wamuhamagaye? Ndamuhamagara. Ngize amahirwe aramfata, kuko guhera ni mugoroba ikiganiro gisohotse kuri Yongwe TV, kuri The Vibe nako ikiganiro yakoranye na Yongwe. Yahise amamagara arambwira ati uyu munsi nakoze ikiganiro, ko nari maze iminsi mugani wamaye ikiganiro. Ndanashimira Imana yuko atarije munyamakuru wafashe kiriya kiganiro. Iyo nza kwisanga nagifashe, hari uburyo nari kugifata wenda n'umuryango wa Theogene cyane n'abantu bamukurikiye bakabona ko Ezechiel
yari ari mu kagambane n'abo bagabo. Imana ishimwe ko utagifasha. Icyo ngicyo ngishimiye Imana. Areje nambwa ngo yakoze ikiganiro kuri Divibe ariko ntago yemerewe kuba yagikora ahandi. Birancanga. Nibaza impamvu atabyemere ndamuhenda. Kavuga wamaye ikiganiro niba ibyo uvuga ari ukuri. Nabana ngenda ashaka kuza kukureba. Ukanyereka icyo gipande, nkareba amazina yanditseho, nkareba buri kimwe cyose, mwongera numvaga ko ndi bwongere gukora inkuru. Ariko ibyo byose maze kugira gute kubyibonera. Uyu mudamu arambwa ngo nta wundi muntu wemere kubona ibyo byangombwa ngo atari mama pasiteri. Arongera ambwa ngo ubu tuvuga ngo mama pasiteri ngo yampamagaye ngo ambuza kongera gusubira kuri YouTube kugira icyo ntangaza. Ndamubwira ni sawa. Akimara kumbwira ibyo namubwira nti umurungi urabeshya. Amakuru yawe yose nayamenye. Namenye ko hari abagabo bagusuye bakaza bakakuganiza bakagushyira mu gakino. Bamara kugushyira mu gakino bakakumvisha inyungu zigomba kuva kuri iyi mihanda. Ibyo nabimenye. Mubwira n'amazina yabo. Sibyo? Maze kumubwira amazina yabo yahise amera nk'urakaye. Mpita numva ko wa muntu ashobora kuba atagize gute atambeshye. Ameze nk'urakatanya kuvuga ngo niba ngo wumva ngo ari uko bimeze ngo ugende ubishyira kuri YouTube ngo n'ubundi abanyamakuru ngo musanzwe ngo mwinje abantu ngo kugira ngo makuremo andi makuru ibintu byinshi ibintu nk'ibyo ngibyo. Ndamubwira mitamubwa nti ikimenyetso bampaye nuko 2021 uyu mwana uri komeka kuri Theogene n'ubundi wamushyize ku wundi mugabo kandi byabereye mu isantere yakagugu aho bita yego aho bita mu biziriko. Amaze kurakara gutyo ahita kupa telefone yanjye. Akupa nambwiye ko atazongera kunyitaba. Bisobanuye ko yari yumvise ko ukuri nari maze kugira gute kugushyikira. Ibyo birangiye ndimo ndaza umugabo w'umunyesi umukuru w'isibo yaho yituriye yampamagaye. Ambwira uyu mugore nahise mubaza kuri bya bindi byo muri 2021 wa munyesi barabimbwira. Urukumva anambwira ko uyu munsi ubu tuvugana uriya mwana ari komeka kuri Pastor Theogene mu minsi ishize nta n'ibyumweru bishize nta byumweru bibiri bishize hari umusore wari ugiye kurongora n'ubundi yongera gukorera yo kumwomekaho uwo mwana no kumwomekaho iyo nda twite. Aha wacyumvise? Urabizi ko twabivugane hano kuri telefone wabyumvaga. Nabyumvisha. Hanyuma uwo musore kubera ko yaragiye kurongora ngo baramufata baramufunga. Uranyumva neza? Yego. Kugira ngo afungurwe ibindi gutanga nibyo nahawe n'uwambwiye ko ari uwo mwisibo uriya mudamu atuyemo. Wacyumvise? Ndabyumva cyane. Arangije arambwira ngo kugira ngo uyu musore ave muri gereza yamuhaye imbabazi aruka muhaye 200,000. Wanyumvise? Yego. Nushaka konza kukwereka aho uyu mudamu ari ndahakwereka ari ku karyango gacuruza inyama kuri busheri yiniye ni hafi tutuntu sinzi ngo utuntu ari kuhacuruza mu buryo bw'iyo busheri. Iyo busheri rero ni umugabo wamuteye iyi nda avuga. Yego. Ni yase uyu mwana kuko uyu mwana ngo afite se ni uri muri iyo busheri. Yego. Rero ayo niyo makuru ngewe nahawe. Kandi nemera ko ari ukuri bitewe nuko uyu mudamu namubwiye uko ibyo nari maze kumenya agahita nkupa kuri telefone kugira ngo ampe ubusobanuro. Yego. Mpita mvuga ntiburya wa mudamu dutuye mu mutego nubwo twibwiraga ko turi mukuri ariko yatumye tuvuga ikinyoma. Rero Imana yeza abakozi b'Imana urumva nanjye ndimo ndetse n'abandi bavuze kuri izi nkuru kuko bamwe muri bo bahawe amakuru nako twese muri rusange dusa nk'aho amakuru twayakuye ku amakuru ya mbere nayabonye ngiye ku gitangazamakuru cyitwa Cacana TV. Niho amakuru ya mbere nayabonye. Aya kabiri nyabona ku kinyamakuru cyitwa Urugendo TV ngeze muri gare Inyamata njya kwa Pastor Claude. Icyari kitujyanye kwa Claude munyumve neza ntitwari tujyanywe no gukora iriya nkuru. Oya. Jewe na Pastor Juste twari tugiye kwa Pastor Claude tujyanywe no kureba inzu. Pastor Claude yemereye Juste
twari tugiye mu rwego rwo kureba iyo nzu Juste yayishima akabwira abantu kuri YouTube ikashimye yagifuti yahawe na Korode, yayigaya nabyo akabwira abantu yuko agaye yagifuti yahawe na Korode. Urabyibuka munyamakuru ko twahabasanze ariko tutazi ko muri buze, namwe mutazi ko turi bugire gute turi buze. Tukimara kuhagera niho inkuru yasakaye Juste afite ubwino, Juste aba yakiriye ubwino, ya nkuru n'ibindi byose ahita yicara aho ngaho, duhita tumukoresha ikiganiro. yavuze ko atagarutse mu mazimwe. Tumubajije tese ko ejo bundi twagukoresha ikiganiro uvuga ko uvuye mu mazimwe ya YouTube, uyu munsi bigenze gute? Bwa mbere mukoresha ikiganiro asezera muri YouTube yaravuze ngo Ezechiel ni wowe unshutse, ni wewe wajya gushuka. Nano genda maze tubuse nabwo ni Ezechiel ugushutse. Atoya ati aya samatiku n'ubwino. Ubwo rero icyari kitujyanye si cyo twakoze, dukora inkuru kuko twe tuyisanze kuri iyi mihanda, bityo giye mboneraho gusaba abantu bose twaguye muri uyu mutego gusaba imbabazi umuryango wa Pasteur Theogene. Oya rwose umudamu wa Theogene mu musaba imbabazi. Nanjye ndimo sindi bujye ku ruhande. Imana y'amahoro imbabarire kandi nyeze intunganye, ndetse n'abankurikiye bashakaga ubundi ubusobanuro mbahaye bw'amakuru nyayo nanjye nahawe, kandi nyahabwa n'umuntu uzuye umudamu umuzi neza, ku buryo naniteguye no kuvugana n'uwo mukobwa w'inshuti y'uwo mudamu, nayo ikanyibwirira ukundi kuri nako nkazanga kubabwira. Ariko naje gusanga ari agapango k'abantu batatu. Mbega warakoreshejwe, twabaye igikoresho cy'abantu batatu. aha Ezechiel, wenda tugana ku musozo, nirihe somo wakuyemo? Isomo nakuyemo icyambere, izi nkuru zo kuri iyi mihanda harigeze ziba zateguwe n'abantu twe tutazi, tukazizana kuri iyi mihanda tumeze nk'abantu nk'aba agent bazipromotinga, ariko mu by'ukuri hari abandi babifitemo inyungu twe tutari tuzi. Niyo mpamvu ngomba kwitonda cyane kubona inkuru ngo ngiye guhita ngira icyo nyitangazaho ntarabanza gushaka ba nyir'ubwite ngo bagire icyo bayimbwira. Yego rero rwose ngewe nk'umukozi w'Imana singiye kuba ikiganda, singiye kuba iki, nkimara gutohoza ibyo bintu nkamenya ko ari aka gapangu, navuze nireka mbwiza abantu kuri ibyo twakoze, ko twabikoze ari umutego twatezwe n'abo bantu batatu. Kandi abo bantu batatu bagombaga kwifashisha itangaza makuru, nibyo tubaho rero, kuko baryifashishije bagushije mu mutego abanyamakuru. Urumva rero abanyamakuru muri rusange twese Imana tweze dutunganye. Urakoze cyane. Imana y'amahoro iguha umugisha. Abari bakurikiye Kiranuka TV, abari bakurikiye Isezerano kigaragara TV, uriya mudamu mu yandi makuru bampaye nuko muri irya zina bahinduye bita indangamirwa, uyu munsi bakarigira indangamirwa. Uriya mudamu ni indangamirwa, wabyumvise, ari mu cyo bita indangamirwa, ariko ritarahinduka ryitwaga indaya. Yego, ubu ngubu ni indangamirwa. Aha, noneho abo numvise bamuvugaho, birashoboka ko n'abo bantu bari muri ako gakino nabo bafite uburyo baziranyeho. None se nyine ubundi baravuga ngo mbwira uwo mugendana nkubwira uwo uriwe, kubera ko wakwibaza uburyo bagiye kumenya ko Pastor, ariko n'uwamaye amakuru nsubiye inyuma gato yambwiye ko n'ubundi na mbere yuko Pastor yitaba Imana aka kagambane bashatse kukamukora bakoresheje uyu mudamu. Ni ukuvuga ngo bamugiriye ishyari kuva kera. Yego, yabimubwiye. Ako nako sinagenda nakabwiye abantu kubw'umwaka wabo birangira bagize gute agatego batakamuteze. Na buriya ngo avuga ngo inda Pastor yapfuye ayipimishije, bipimishije, birashoboka ko ari wo munsi ngo yaragiye bari bamuteze ngo abivuge. Birashoboka ko ariko gatego yaba yaramuteze akisanga wenda byabaye cyangwa se bitanabaye, kuko niko yambwiraga ati hari igihe ako gatego baba niba yavuze yuko iyi nda yayiyandikishije, birashoboka ko ako gatego kaba karamufashe cyangwa kakagira gute nikamufate. Ariko mu by'ukuri
yanambwiye turi kumwe twaketse ko n'ubundi uyu mudamu yaba yari yarashowe nk'igikoresho kigomba kurangiza Pastor Theogene. Yego wacyumvise ako nitwe twagatekereje twatari kuzi ko uyu mudamu yaba yarashowe nk'igikoresho cyo kurangiza pasiteri. Urukumva kubera ko niba umuntu akugiriye neza ntago wakagombye kumwitura ibibi, sibyo? Tuzi Pasiteri Theogene, turamuzi atabaruka, murabizi mwese, ni inkuru yababaje buri muntu wese. Bityo rero uyu mudamu ni umwana mubi. Yego ni umwana mubi, reka nkubwire, ni umwana mubi. Ntago umuntu wakugaburiye, ntago umuntu wakwishyuriye inzu bagusohoye mu nzu. Je bambwiye ko ari je bamusohoye mu nzu. Birashoboka ko ari nawo munsi pastor yamumenyeho amwishyurira inzu icyo gihe, sibyo? Uyu mudamu amaze kuva mu nzu zirenga enye muri aya mezi 3 yo mezi 3 amaze kuva mu nzu enye. Afite uburambe, urukumva? Rero ni umudamu ufite uburambe mu kazi k'uburangamirwa. Ni umudamu ufite nega amatwi, ni umudamu ufite uburambe mu kazi ko kwegeka abana ku bagabo b'abandi. Atansiyo, nkurikije amakuru nahawe, kuko niba yarafashe umwana akamugereka ku mugabo 2021, urukumva, ejo bundi hadashize ukwezi agacunga umusore ugiye gukora ubukwe, akamugeretseho umugabo ndetse akageretseho umwana n'iyo nda, ndetse uwo musore akajyanwa gufungwa, agakurwa muri gereza rukatanze 200,000. Aribyo iyo ndangamirwa iri kuryohamo muri iyi minsi. Mbere y'inda ngo ari nindi yavuyemo. Aha, ayo nawe yo namakuru nawe wifitiye. Rero iyi ndangamirwa mu kazi iri ni inararibonye, afite uburambe mu kazi. Bityo rero nawe ndamugira inama yo guhagarika icyo bita ubwesikoro. Yego cyane cyane ku bagabo. Njyewe reka nkubwize ukuri, n'ubundi kumbona nge ntago wazapfa kumbona rwose, kuko nge ndi umukirisitu ukunda Imana n'abantu bayo. Hagarika akawe kashobotse, wafashwe bagushutse ujya ku itangazamakuru. Nta nubwo mpamya ko itangazamakuru warigiyeho bataguhaye na 5 byo kunywera, dore ko bambwiye yuko uri umusinzi. Bityo rero kakubayeho n'udasaba imbabazi abanyarwanda ngo babwize ukuri. Ubutaha nutaza kubwiza abantu ukuri, ndaza mbabwira amazina y'abo bantu. Yego sinjya nywera ngahe, oya turizera ko ubu mbaye mbaho ubwino kugira ngo aba bantu ba nyir'ubwite nibaza kubyumva bashobora kuza kumbwira ati nyamuneka amazina yacu utayavuga. Urukumva? Yego. Ariko iki ni cyo kiganiro mvuze nkabanza nkahisha aya mazina ho gakeya, sibyo? Ariko ubundi uzabishyira hanze, kubera ko iyo wahawe amakuru n'umuntu ngomba kugenda nkamubwira nti aya makuru wamaye y'aya mazina y'aba bantu babiri, gukubitaho n'uyu mugore ko ngiye kuyavuga, uri tayari ko nibangeze uzaza guhamya aba bantu kubizi neza? Yego. Nicyo ngiye kumubaza. Iko niko bimeze. Siko bimeze. Aho kugira ngo nge nite mu gatego, reka mbanze mubaze niba ari tayari kazaza guhamya bino bintu. Nawe utaza gusanga ntaye mu gatego ko kunteranya nabo, kandi wenda nawe ugasanga birimo. Wese yaba yarabibwiwe nande? Ushobora kongera kuzagaruka gusaba imbabazi. Oya, njya makuru mbahaye nayo ngayo nk'umukozi w'Imana, kandi sinciye ku ruhande, yatanze uko nayahawe, sibyo? Rero abadukurikiye uko babyumvise nuko babibonye, Imana y'amahoro iduhana umugisha. Ngaya makuru nari mbazaniye, ngiki cyari gitumye ndara nasinziriye, narinje kubwiza abantu kuri n'ubuyobozi bwacu bwa RIB nibuza kujya muri ibi bintu, kuko numvise Pasiteri Ntambara, Apotere Ntambara avuga ati RIB ibijyemo, ninabijyamo igira ibyiza kuza kugira gute gushingiraho. Urakoze cyane. Murakoze cyane. Gusa igihari nuko uyu mudamu atari we wihagurukije, si we wagize iki gitekerezo. Iki gitekerezo cyagize abantu bafitiye ishyari umuryango wa Pasiteri Theogene, bagendeye ngo kuri sapoti uyu muryango uri gusapotinga. Bisigaye Yesu aduhana umugisha. Murakoze cyane. Nawe wari udukurikiye, habwa umugisha n'Imana. Ibiganiro byacu byo nakagaruka ku Mana. Bye.